Iyo utangiye akazi kawe bwa mbere birakonta cyane. Ko niba ugiye kubona abantu, cyane cyane mwe muri mu mahanga, ndetse iyi bonus ni y'abantu bose no muri Afurika, ni byiza yuko niba ugiye mu kazi kambara agashati keza n'ipantaro nziza, ugatebeza, ugasa neza, ukisiga ka deodorant, ugahumura bien. Ibi nabyo bituma ugira ka style. Nabi muri iyi minsi, igihe umutipe agusabye ngo musohokane gusangira muri resitora, ukabona yitabishijwe telefone asohoka, sisi, fata isakoshi yawe umukurikire, cyangwa se usigare uyishyura wenyine. Sinzi icyo mpfa n'abakobwa. Iyo mbabwije ukuri mugasa nk'aho ari njye muri kwanga, nyamara mbabwiza ukuri. Reka mbabwire, iyo mvuze ngo abakobwa benshi banukisha ikuma yabo, ntabwo njyewe mba mbeshye. Iyi story njyewe ubwanjye nayumvishe nkiri umwana, mfite imyaka nka 45, ku mujama. Yo, what's good, fam? It's time to join 1% Club. You know 1% Club mean? Is to do 99% of the things others not willing to do. Let's get it, fam. Let's go get it. It's Monday. Let's get it.